ntamwe izabuze inenge nta numubi wabuze urugingo nibyo koko burya buri wese agira ibyiza n'ibibi bityo rero iyo umuntu amaze kwimenya agomba kugabanya imyitwarire ye mibi ahubwo akitoza imyitwarire myiza guha ikaze mu kiganiro ushoza w'umuco cy'uyu munsi aho tugiye kurebera hamwe inyamaswa 15 abahanga bafashe uko ziteye n'imyitwarire yazo babigereranya n'ubuzima bwacu bwa muntu mu mibereho n'imibanire yacu wirebe byanze bikunze uraza gusanga imwe muri zo muhuje imyitwarire umenye icyo wamara mu muryango mugari w'abantu intare imico yayo ni umutware n'umutegetsi yanga icyayihungabanya iyishotowe irarakara cyane umuntu nk'uyu ugereranywa n'intare yitwara nk'umutegetsi yanga umuvuguruza cyangwa umukora mu jisho n'umunyamurava ku murimo yiyemeje umuntu nk'uwo hari umurimo yakora mu muryango umuryango tuvuga ni umuryango mugari w'abantu si uwo uvukamo umuntu nk'uyu ushobora kumushinga ubuyobozi kumushimira ibyo akora byiza no kumubwira ibitagenda neza ariko wirinda gushyira ahagaragara uruhara bifitemo cyangwa wirinda gushyira ahagaragara amakosa ye inzovu irasuzugura cyane akenshi ikunda gufunga inzira y'abantu bagiye kuzisura umuntu nk'uyu rero abuze itsinda kugera ku ntego yaryo ntagira ubwira ku murimo ariko nawe ushobora kumushinga umurimo wo kuzitira imigambi mibi ariko ukamukurikiranira hafi kubera ko atagira umwete ni ukwirinda kumushinga imirimo yihutirwa cyangwa isaba guhanga udushya imbeba ntivuga iyo bayireba ikora byinshi mu bwihisho irangiza cyane mu itsinda uyu muntu ntacyo avuga agira ubugambo bamwe bita mazimwe arateranya n'indyarya kubera ko akenshi ibyo yagombaga kuvugira mu itsinda arimo abivuga ari uko yarisohotsemo umuntu nk'uyu ashobora kuba umunyamakuru mwiza cyangwa se umugenzuzi mu itsinda ariko amakuru ni ukubanza kuyasuzuma mbere yo kuyatangaza kuko ashobora kubamo ibihuha byinshi igikeri gikunda kugonga ntikijya gihindura ijwi kigira amaga kandi kiba mu mazi umuntu nk'uyu akunda kuganya ahora mu bintu bimwe imyambaro imwe ibikorwa bimwe isuku ye ntakunda kuyitaho cyane umuntu nk'uyu rero ashobora kugira uruhare rukomeye mu buhinzi bw'umuceri cyangwa ibindi bihingwa byo mu gishanga ndetse ashobora no gukora mu nganda zabyo inzoka irihisha kandi ikunda kubikira igira inzika umuntu ugereranywa n'iyi nyamaswa abika inzika ahora atinze ntago aragaza umujinya umuntu nk'uyu ni ukwirinda kumurakaza no kwivanga mu kazi ke bisaba kumuganiriza buri gihe umusekera umugusha neza ifarasi cyangwa indogobe izi nyamaswa zirubaha ntacyo zitaho ariko ntiziva ku izima umuntu nk'uyu ugereranywa n'ifarashi arubaha akora ibyo bamusabye iyo afashe icyemezo cye ntiyisubiraho umuntu nk'uyu rero buri gihe ni ugufatira hamwe imigambi nawe ukaba wizeye ko aho musezeraniye ariho muzahurira nta kumutenguha umwanzuro mwafatanye ugomba kubaha hatavuyemo na kimwe twiga cyangwa agasumbashyamba iriyemera yumva isumba izindi nyamaswa zose kandi zirusha ubwiza uyu muntu nk'uyu rero ugereranywa na twiga abona abandi bakora ibintu akabona ari nk'iby'abana arabasuzugura cyane ariyibona yiyumvamo kureba kure kurusha abandi umuntu nk'uyu ashobora gushinga imirimo irebana n'umutungo ari ukuwucunga ari ukuwugenzura ariko no gushaka abaterankunga nabyo yabishobora akanyamasyo kagenda buhoro kabanza kureba aho kajya kihisha mu gikonoshwa cyako atanga ibitekerezo inshuro nke bene uyu muntu asesengura yitonze afata icyemezo bitinze ubundi akabyihorera umuntu nk'uyu ashobora gukora akazi k'ubunyamabanga cyangwa ko gucunga inyandiko z'itsinda kuko bene iyo mirimo idasaba umwete cyangwa guhanga ibishya injangwe cyangwa ipusi injangwe iribonekeza ikunda kuganya ariko igira isuku umuntu umeze nk'injangwe aribonekeza akunda kuganya cyangwa gusaba ni umunebwe
ariko agira isuku cyane nawe akiyumvamo ubwiza. Umuntu nk'uyu rero nawe mu muryango mugari ashobora gushinga ibikorwa byo guteza imbere isuku n'ibidukikije nk'ibyerekeye amashyamba, amazi, agasozi ndatwa, uturima tw'igikoni. Ashobora no kuba umuganga, gucunga iby'ubwishingizi mu kwivuza cyangwa gucunga za resitora z'amatsinda ku buryo bushimishije. Inguge ihora yikinira, irangiza abahisi n'abagenzi nabo ikabarangaza. Umuntu nk'uyu akunda kandi agakora ibishekeje, arangaza abandi niyo bafite byinshi byo gukora. N'umunebwe ku murimo abayumva ibyo ari guhora asetsa abantu barangaza. Umuntu nk'uyu nawe yashinga imyidagaduro y'abagize itsinda runaka, ingendo shuri ndetse n'ibindi bidasaba gutekereza cyane. Ifi ihora ikanuye iritegereza. Umuntu umeze nk'ifi mu itsinda arakanura gusa, nta gitekerezo atanga, ntacyo yica, nta n'icyo akiza. Umuntu nk'uyu ashobora gushinga umutekano w'itsinda, ariko bigasaba abamuyobora ko bamuba hafi bakamuha amabwiriza asobanutse, kuko we adahanga ibitekerezo bishya. Inkura iravunda. Umuntu umeze nk'inkura akunda kuvunda kandi akesha atagaragaza impamvu yo kuvunda kwe. Umuntu nk'uyu rero nawe nuko umumenya kugira ngo atagira ibyo yangiza, ariko nashobora kugira akamaro muri siporo cyangwa mu yindi mirimo isaba gutinyuka. Ashobora no kuba umushoferi mwiza. Igihunyira akenshi kigaragara nijoro, imvugo yacyo itera abantu ubwoba. Abanyarwanda kenshi bavuga ko kinakungura. Bene uyu muntu akunda gukoresha amagambo akomeye avugira mu migani, yigira nk'umuhanuzi. Umuntu nk'uyu rero ashobora kugira akamaro mu nama y'ubutegetsi, kuko yajya naburira abagenzi be kugira ngo birinde inzira zidakwiye. Uruvu cyangwa urunyaruvu ruhindura ibara buri kanya bitewe n'aho rugeze. Umuntu umeze nk'urunyaruvu yitwara akurikije itsinda arimo, ahindura ibitekerezo buri kanya kandi bitewe n'abo bari kumwe. Kenshi na kenshi abanyamujyo bijya. Umuntu nk'uyu nawe arakenewe mu gihe cy'amage, kuko ashobora kuba umuhuza w'abantu bafitanye amakimbirane bitewe n'uko bashobora gufata impu zombi. Urukwavu Bakame Sungura ni urunyabwenge, iyo hari igikomye rurahunga. Umuntu nk'uyu ntakunda gutinda ku ngingo imwe, iyo hari ikitagenda neza arahunga. Uyu yashingwa kubaka ubushobozi bw'itsinda, ariko abashinzwe itsinda bakamenya gukoresha neza ubumenyi arihaye, ko badashobora kwizera ko hari ikindi azabamarira mu gushyira mu bikorwa ubwo bumenyi. Atanga ibitekerezo byiza, yaba ibyo mu bikorwa, ariko igihe cyo kubishyira mu bikorwa iyo kigeze ajya kure. Urebe neza imico tuvuze izi nyamaswa, byanze bikunze izi ngero twatanze, nawe ubwawe ubonye iyo muhuje. Imico neza y'inyamaswa ubonye muhuje, urebe ibitari byiza kuri yo uhindure. Uyu ni umwitozo wo kwimenya no kumenyana, ibituma tubaho neza tukabana neza n'abandi, ibituma dushimangira imibereho n'imibanire byiza muri twebwe. Buri umwe wese akwiye kwimenya kugira ngo amenye uko abanira bagenzi be. Duhora tubivuga, ijambo ry'ubwenge rishobora kutagutuza mu mitima y'abatunzi rikagutuza mu mitima ya rubanda. Jyewe ndi Sam Muvunyi, wakoze gufata umwanya ukadukurikira. Niba utarakanda muri iryo jambo ry'umutuku ryanditsemo subscribe, uyu ni wo mwanya. Kanda kuri iryo jambo ube mu muryango wacu w'inshoza y'umuco. Amahoro y'Imana abane namwe, twimenye, tumenyane, tubane mu mahoro.